Mu itangazo NESA iherutse gusohora, yavuze ko ku itariki ya 1 izasohora amanota ya Advanced Level, muri make saa 9. Uyu munsi ngiye kukwereka uko wareba ayo manota aramutse asohotse utabizi, cyangwa se nkwereke uburyo bushya NESA yashyizeho. Nk'uko mubizi, buri mwaka NESA ihindura ibintu. Muri make, uburyo tureba amanota. Icyo ngusaba ni ugukora subscribe niba aribwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro wa Online 250. Niba aribwo bwa mbere rero, ndakeka wamaze kuyikora, like yo wayikoze mbere. Reka dutangire kugira ngo video itaza kuba ndende. Nk'ibisanzwe, uburyo bwa mbere ni uburyo bubiri ngiye kubereka. Uraza muri Chrome, uhita uza hano kuri search, usearchingemo NESA Rwanda. Numara gusearchinga NESA Rwanda, urahita winjira kuri link ya mbere baguha. Nuyinjiramo, urahita ugera ahantu hameze gutya direct. Urahita uza hano ku turongo dutatu dutambitse. Nudukandaho, uhita uza hano ku karongo ka gatatu, exam result publication. Numara kuhakanda, urahita ugera ahantu hameze gutya. Uretse kwihutisha video, urahita uza kuri kano kantu gacuramye kameze nk'akareba hasi, ugakoreho. Uhita uza hano kuri secondaire cyangwa se A level. Numara kuhakanda, urahita ugera ahantu hameze gutya. Nk'uko ubibona, hari Advanced Level, TSS ndetse n'amaREB, hakaba na Ordinary Level ndetse na Primary. Nk'ibisanzwe rero, ahangaha ushyiramo index number wakoreye, ahangaha ha kabiri ugashyiramo irangamuntu yawe. Uko niko ureba amanota mu buryo bworoshye. Uburyo bwa kabiri rero, link urayisanga muri comment ya mbere. Uburyo bwa kabiri ni link NESA nayo ikunda gutanga. Iyi link rero ndayishyira muri comment, urahita uyikandaho. Numara kuyikandaho, bahita bakugeza kuri dashboard imeze gutya. Iyi dashboard rero uraza kuyikandaho nk'ibisanzwe. Ahangaha ushyiremo index number, then ushyiremo irangamuntu yawe. Ubu ni bwo buryo barebamo amanota. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo niba warebye ino video, kora subscribe, ukande no kuri all notification kugira ngo NESA igishyira uburyo hanze warebamo amanota, nze kubasha guhitamo kugezaho. Wakoze kuri ino video. Byanze, watwandikira kuri 0786340053.